Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakaza bumenyi my ICT ndetse n'abafatanyabikorwa bayo ba sosiyete z'itumanaho amabanki inzego za leta n'izabikorera bakomeje gusakaza ya gahunda y'ubukangurambaga mu kwigisha imikoreshereze y'ikoranabuhanga mu itumanaho ndetse no kugera kuri za serivisi zinyuranye binyuze mu itumanaho Ni muri urwo rwego ku itariki ya 28 na 29 Werurwe uyu mwaka 2014 ku nshuro 11 iki gikorwa kizabera mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba gahunda nyirizina irabera ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Rubengera agashya muri iyi gahunda nuko ari Karongi abakobwa by'umwihariko bazakangurirwa kwitabira ikoranabuhanga mu buzima bwabo bwa buri munsi basirimuka ku bw'ikoranabuhanga abaribo twita smart girls yewe hazabona bwa bukangurambaga bwo gukoresha bwa buryo bwa digitale bwerekana amashusho meza n'amashene atandukanye amabanki azaba hibereye abasobanura imikorere yayo ndetse nuko mwakorana bityo mukire gitifaranga mukire aha tuzakubura kwetu kahave muri muziki ishyushye turi kumwe na King James Urban Boys Dream Boys Amaji the Black ndetse n'abandi benshi mwikwima amahirwe namwe mwitabira ikorana buhanga muri koreshe ni mu karere ka Karongi ku kibuga cy'umupira cya Rubengera ni tariki 28 na 29 Werurwe 2014